Bakunzi ba ingando online ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Uyu munsi tugiye kugaruka ku kiganiro kigaruka ku bimenyetso bizakwereka ko umuhungu mukundana cyangwa se umuhungu ari we wese ari imanzi. Ni kenshi abakobwa bakunda kwibaza niba bashobora kumenya ko umuhungu akiri imanzi. Urebye imiterere y'igitsina cy'umukobwa, abahungu benshi bahuriza ku kuba byoroshye kumenya ko umukobwa ari isugi kurusha uko wamenya ko umuhungu ari imanzi. Imanzi aba ari umusore utarakora imibonano mpuzabitsina, naho isugi nayo aba ari umukobwa utarakora imibonano mpuzabitsina na rimwe. Kimwe mu bimenyetso abahungu bagenderaho ngo bamenye ko umukobwa ari isugi, nuko baba batekereza ko igitsina cye kiva amaraso iyo akoze imibonano mpuzabitsina, kuko akarinda busugi gahita gacika kubera igitsina cy'umugabo kiba cyinjiyemo. Nubwo mu by'ukuri iki atari cyo kimenyetso cyonyine kigaragaza umukobwa w'isugi, ariko nicyo abahungu cyangwa abasore baba bategereje kureba ko kiba cyangwa kigaragara ngo bahite bamenya ko umukobwa bahuje ibitsina yarakiri isugi cyangwa yatakaje ubusugi bwe. Umusore rero ntakarinda mu manzi niba ariko umuntu yabivuga agira nk'uko umukobwa utarahuza ibitsina agira akarinda busugi. Kuba rero umuhungu cyangwa umusore ntakarinda mu manzi agira bituma umukobwa utabizi adashobora kumenya niba umuhungu bagiye cyangwa baryamanye ari imanzi. Nubwo bigoye kubimenya ko umuhungu ari imanzi, hari ibimenyetso simusiga byakubwira wowe mukobwa ko umuhungu ari imanzi. Ibi bimenyetso biri mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere ni ibimenyetso bizakwereka imanzi cyangwa umusore imanzi mutararyamana, hanyuma uburyo bwa kabiri bugizwe n'ibimenyetso wareberaho mu gihe mwaba mugiye guhuza ibitsina, ukamenya ko umuhungu mugiye guhuza ibitsina ari imanzi cyangwa yari imanzi cyangwa se atariyo. Reka duhere ku bimenyetso bigaragara inyuma bikubwira ko umuhungu akiri imanzi. Ikimenyetso cya mbere ni uko umuhungu cyangwa umusore ukiri imanzi ntabwo akunda guhoberana, ntabwo rwose umuhungu w'imanzi akunda guhoberana. Guhoberana ubundi ni ibintu bisanzwe. By'umwihariko mu muco w'Abanyarwanda usanga guhoberana ari ibintu bigaragaza ko umuntu uri kugusuhuza agufitiye urukumbuzi cyangwa urugwiro. Nubwo bimeze bitya, umuhungu w'imanzi we ntabwo ariko abifata. Usanga byorohera umuhungu w'imanzi guhobera abahungu bagenzi be cyangwa abantu bakuru nk'abamama baba badaherukanye, ariko bibera ihurizo rikomeye guhobera abakobwa cyangwa umukobwa bakundana. Impamvu ni uko aba yumva ko guhobera umukobwa bishobora gutuma amabere y'umukobwa amukora mu bituza akumva bimubangamiye. Mu gihe rero umukobwa aba yiteguye ko nahura n'umukunzi we ari mu muhobere, usanga nyamusore we ahita yihuta akamuha intoki akamuha ikiganza akaguhobera atakwiyegereje rimwe na rimwe, mbese ukabona ko atabikunze. Nubona rero bimeze bitya uzamenye ko uwo muhungu ashobora kuba akiri imanzi. Ikimenyetso cya kabiri, umusore w'imanzi usanga arangwa no kugira isoni iyo ari kumwe n'umukunzi we. Mu gihe uri kumwe n'umusore ukiri imanzi, usanga abafite isoni ku buryo usanga umusore abafite isoni kurusha iz'umukobwa bafite. Akenshi abakobwa b'amasugi bakunze kuba bihagazeho iyo bari kuganira n'abakunzi babo, ukabona nta soni bafite kuko babumva bizeye ko bizashimisha umukunzi we umunsi baryamanye agasanga akiri isugi ari we wabonanye nawe ku nshuro ya mbere. Umuhungu w'imanzi we
iyo ari kumwe n'umukunzi we usanga bari gutekereza ati ubushiri wanje atekereza iki ko ntaramukorera umuti cyangwa ntarakora sex nawe akumva bimuteye isoni akumva yuko atari umugabo sibi gusa kuko anumva ko umunsi nugera wo guhuza ibitsina bizamunanira bityo agaseba cyangwa agapfubya uwo bari kubonana nkuko abantu benshi bakunze kubivuga mu mvugo y'iki gihe ibi byose rero bimuhuriraho ugasanga arangwa n'isoni cyangwa n'amasoni menshi yari kumwe n'umukobwa bakundana dore yuko usanga hari n'igihe avuga ati ubusa abantu bari kumbona ndi kumwe n'uyu mukobwa baragira ngo iki mbese ukabona afite isoni mu maso ye igihe ari kumwe n'umukobwa ikimenyetso cya gatatu nuko umusore imanzi ntakunda ko umukobwa bakundana amusura abasore batakaje umanzi bwabo usanga bakunze gukunda gusurwa n'abakobwa ariko ku musore w'imanzi abarishyanuri mugwiririye iyo umukunzi we amusabye kumusura akenshi ahita atangira kwibaza ati ubusa uyu mukobwa ushaka kuza kunsura arashaka iki arashaka ko turyamana ubuse ntiyabonye ko ntacyo namukoreye akaba yizanye ngo murongore oya ntago ndi bubikore turi bwicare hanze ubuse nta gakingirizo mfite ndagakurahe kagura ngahe urabona umukobwa aje kunsura aravuga ko ntangiye kuba indaya mbese ukumva ari kwibaza utubazo twinshi mu mutima we kandi wenda umukunzi we ntacyo yigeze atekereza ari ukuganira bimwe bisanzwe bya gicuti byari bimujyanye ariko umuhungu w'imanza abatekereza ko buri gihe ni umukobwa amusuye azanywe no kugira ngo baryamane ugasanga rero ntabwo bakunda yuko umukobwa abasura ikimenyetso cya kane nuko umusore w'imanzi akunda kuganira ibiganiro byerekeye ku mbonano mpuzabitsina bizwi nko kuri sex chat, sex call, sex messages, sex voice n'utundi tuntu utwo ngutwo umusore rero ukiri imanzi usanga akunda kuganira ku biganiro byerekeye imbonano mpuzabitsina hamwe n'umukunzi we ibi ashobora kubikora akoresheje nka Facebook, WhatsApp cyangwa akoresheje ubutumwa bugufi. Nubwo abasore benshi bakunze gukesha ijoro bari muri ibi biganiro nabo bakundana, usanga umusore utakiri imanzi atabishyuhamo cyane kuko aba yarabikoze azi uko bimera. Usanga we abashaka kubikura mu magambo akabishyira mu bikorwa niba ariko nabivuga. Usanga rero umusore abikoze aba yihuta cyane ukumva ikiganiro kibaye kigufi. Umusore w'imanzi we rero aratereta bimwe bikaze akagenza make gake gake ku buryo ikiganiro kiba kirekire kandi ukumva arimo kuvuga ibintu abikurikiranya neza ku murongo nk'umuntu bizi. Usanga atangira nk'urugero wenda muhuriye ahantu ukamuherekeza cyangwa mwasohokeye ahantu runaka mukaza kugera mu gitanda utazi uko mwagezemo. Urumva rero iyo nzira bari inzira ndende kuva aho mwahuriye aho mwaciye ibyo mwabonye kugeza mugeza aho ngaho mu gitanda muri yo sex call cyangwa sex message. Usanga rero umusore utakiri imanzi we ahita aganira vuba vuba agahita akugeza mu gitanda ubundi akagusaba ko muzahura ngo mubikore. Ariko umusore w'imanzi we icyo kiganiro cya sex chat iyo kirangiye aragushimira akumva ko bihagije. Ikindi kandi nuko umusore w'imanzi abafite amatsiko menshi cyane yo kumva uko ibintu bimeze, ugasanga rero anafite inyota cyangwa se ubushake bwinshi bwo kuganira kuri ibi biganiro byerekeza ku mibonano mpuzabitsina. Mu gihe umusore utakiri imanzi we aba yumva ntacyo bimubwiye, we mbese abashaka kubikura mu magambo akabishyira mu bikorwa. Ikimenyetso cya gatanu ari nacyo turasorezaho mu bimenyetso bigaragara inyuma byakwereka umusore w'imanzi, nuko abasore w'imanzi akenshi bakunze kuba bakora igikorwa cyo kwikinisha. Nubwo atari abasore bose b'imanzi bikinisha, ariko abenshi bitewe n'uko umubiri uba ubarya kandi batari bujye guhuza ibitsina usanga bahitamo kwikinisha.
usanga baba bafite imyumvire yuko umuntu wikinisha atarwara sida ko aba ari ibanga rye bwite nta wundi muntu ubizi ko abikora kubera ko ataterinda kandi yumvise uburyohe bwo guhuza ibitsina n'ibindi n'ibindi akumva birimo kumukurura cyane mu gikorwa cyo kwikinisha. Nubwo kwikinisha bitavugwaho rumwe kuko bamwe bemeza ko ari byiza abandi bakavuga ko ari bibi, hari abemeza yuko ari byiza kandi hari indwara birinda abandi bakemeza ko ari bibi ndetse bikabije. Muri wa murongo rero w'amahitamo umuntu uhitamo akabanza akamenya ububi bw'icyo agiye gukora n'icyiza agiye gukora ubundi akihitiramo we ku gitike. Ariko nuko mu bushakashatsi bwakozwe abasore benshi batarakoraho imibonano mpuzabitsina nyirizina baba bahuriye kuri iki gikorwa cyo kwikinisha. Mu gice cya kabiri cy'iki kiganiro reka twimukire ku bimenyetso bigaragara inyuma bikubwira ko umuhungu akiri imanzi mu gihe mugiye gukora imibonano mpuzabitsina. Turakomereza ari ku kintu cya gatandatu. Icya gatandatu, umuhungu w'imanzi usanga ahuzagurika iyo mugiye gukora imibonano mpuzabitsina. Nk'umuntu wese ugiye gukora igikorwa icyo ari cyo cyose ku nshuro ya mbere ntago agikora nk'umuntu usanzwe ubimenyereye. Usanga iyo agiye kurongora kwambara agakingirizo y'umuhura ukabona arimo aragacurika akagacurikura ugasanga kukazingurira ku gitsina bye byamucanze mbese ntazi iyo biva ntazi iyo bijya. Usanga rero abatazi uburyo bukwiye bwo gukoresha agakingirizo no kukambara neza kugira ngo yirinde kuba yatinda itateguwe cyangwa kwandura indwara zose zitandukanye zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Icya karindwi nuko umuhungu w'imanzi ntago abazi aho ashyira igitsina cye iyo agiye kurongora. Nubwo umuntu atavuga ko aba ahayubewe koko ariko ahanini usanga yabuze aho ashyira igitsina cye. Ibi biterwa nuko aba afite igihunga cyinshi. Ku buryo abatizeye ko ari bushimishe umukobwa bagiye kubikorana. Ikiyongera kuri ibi usanga umusore w'imanzi muri iki gikorwa cyo gutera akabariro bwa mbere igitsina cye gikunda kugwa vuba kandi akarangiza vuba kubera kugira vuba vuba ashaka kwemeza umukunzi we no kurongora yihotagura vuba vuba mbese ibintu byose ari fast mbese aba afite amashyushyu menshi n'ifemba ryinshi bigatuma yarangiza vuba cyangwa se n'igitsina cye kigakunda kugwa inshuro nyinshi. Iyi nkuru rero twabagezagaho igamije gushishikariza abantu guhuza ibitsina mbere y'uko bashakana bagamije kureba ubumanzi cyangwa ubusugi cyangwa iyindi mpamvu yariyo yose. Iyi ni inkuru nyigisho yo kumara amatsiko abatubajije iki kibazo. Bityo ikiza nuko umuntu yakifata ntakore sexe atarashaka byamunanira akibuka kwirinda indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina ndetse no kwirinda gutera cyangwa guterwa inda itateguwe hakoreshejwe agakingirizo n'ubundi buryo bwemewe n'amabwiriza y'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima akoreshwa mu kwirinda inda zitateguwe cyangwa kwirinda indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Abasanzwe bemera Imana bo cyane bazi ko gusambana ari icyaha. Uramutse rero ufite igitekerezo cyangwa inyunganizi watwandikira unyuze mu mwanya wagenewe comment. Igitekerezo cyawe tuzagisoma kandi tugusubize. Ntiwibagirwe gukora subscribe kuri iyi channel kugira ngo ujye ubona ibiganiro tuba twaguteguriye buri munsi. Ikindi ni uko ushobora gukurikirana ibiganiro tugutegurira mu buryo bwanditse wandika ijambo ingando line mu magambo afatanye ahashakishirizwa muri Google hanyuma ugashakisha urahita ubona link ifite umutwe w'amagambo wa ingando online ubundi ukanda aho ngaho ushobore kubona ibiganiro tuba twaguteguriye mu buryo bwanditse. Mwakoze kudukurikira mukomeze kugira ibihe byiza turabakunda cyane.